Yesu ashimwe. Sahimbazwe. Bakunze b'ijambo ry'Imana, none tugize umugisha wo kwakira umukozi w'Imana ugiye kutubwira amagambo Imana yamushyize ku mutima. Reka tumusabire umugisha kandi Imana ize kubana nawe muri uyu mwanya, ndetse natwe tugiye kuryumva. Imana dusange. Ni karibu umukozi w'Imana. Murakoze cyane kunyakira. Imana ibahe umugisha. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ndishimye cyane kandi nguwe neza mu mutima ko Uwiteka akibasha kugaburira ubwoko bwe. Imana ishimwe. Reka dusenge, dusabe Imana kugira ngo ibane natwe muri uyu mwanya. Imana ishimwe. Turagushimiye Imana ishobora byose. Mana, ntabwo tuzigera tureka kugushimira kuko imirimo yawe ni myinshi kandi urahambaye nyagora ku ngoma, ukora ibihambaye. Ishimwe n'iryawe mu isi no mu ijuru. Ndagusabye rero kugira ngo tweze udutunganye, utuboneze muri uyu mwanya. Ijambo ryawe ritubere urufunguzo rufungura imitima yacu kugira ngo Uwiteka Nyiringabo tubashe kumenya icyo dukwiriye muri uyu mwanya, kandi imitima yacu igubwe neza kubw'ijambo ryawe. Komeza kubana natwe, udushyigikire kandi Nyiringabo ube mu ruhande rwacu, uturinde kuvangirwa, uturinde ibibi byose, ahubwo ubane natwe kuko uri Imana. Ntihagire icyongerwa ku byo ushaka cyangwa se ngo kigabanyweho, ahubwo ibyo ushaka n'ibyo ushima ari byo bihabwa ubwoko bwawe. Turengera ugira neza bugacya bukira, ni mu izina rya Yesu mbigusabye nizeye. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana rifite intego ivuga iti iki ni cyo gihe cyacu kugira ngo dushakishe Uwiteka. Haleluya. Iki ni cyo gihe cyacu kugira ngo dushakishe Uwiteka. Niyo ntego y'ijambo turaza gusangira kuri uyu munsi. Imana idushyigikire kandi Imana ibane natwe. Turaza gusoma ijambo ry'Imana, turasanga muri Yesaya bice 55, turebe ku murongo wa 6. Haranditse hati: nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umurongo wa 7: umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe. Agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Umurongo wa 8: erega ibyo nibwira si ibyo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Imana itugirire neza. Dusubiremo ijambo ry'Imana, buri wese abyumve neza. Rahera ku murongo wa 6: nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Kuri uyu murongo wa 6 Yesaya arimo arahanura aravuga ati nimushakishe Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Kandi natwe ijambo ryacu ry'uyu munsi rifite intego ivuga ngo iki ni cyo gihe cyacu kugira dushakishe Uwiteka. Imana itugire neza kandi Imana itwambika imbaraga. Ubwoko bw'Imana, hari igihe tugezemo abantu benshi batazi yuko iki gihe ari cyo gushakisha Imana. Ugasanga abantu bari mu gahuge, hari ibintu bahugiyemo bindi bidasanzwe. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo iki ni igihe cyacu cyo gushakisha Uwiteka. Yesaya twumvise arimo ahanura ko nimushakishe Uwiteka bigishoboka yuko abonwa. Uyu munsi urabasha gusenga ukagira ibihe byiza, Imana ikavugana nawe. Uyu munsi uracyabasha kubona urusengero ujyamo ugaterana. Imana ishimwe. Uyu munsi uracyabasha gufata Bibiliya ugasoma ukumva iki ijambo rikubwira. Uyu munsi wa none biracyashoboka yuko umuntu yashaka Uwiteka bigakunda akamubona.
uwiteka ari bugufi bwacu tumwambaze. Haleluya. Imana itugirire neza kandi Imana idushyigikire. Ntabwo dushaka yuko tuzagera igihe cyo kwambaza uwiteka bitagishoboka. Hari igihe kizagera kikaba cyaturangiranye, umuntu akaba atabasha kuba yakambaza uwiteka. Ariko nyamara iki ni cyo gihe Imana itugirire neza. Iki ni cyo gihe cyo gushaka uwiteka. Imana itwigisha uburyo twashakishamo uwiteka Imana yacu bigishoboka yuko abonwa. Tumwambaze akiri bugufi. Imana idushyigikire kandi Imana ituganze. Iki ni cyo gihe cyacu cyo kugira ngo twongere abamaze kuva mu by'Imana twongere tugaruke. Imana itugirire neza, twongere tugaruke, twongere tubane n'Imana yacu, twongere dushakishe uwiteka, kuko birashoboka yuko akibonwa. Nyamara aya ni amahirwe dufite. Nyamara ibi ni ibyiza Imana ikomeje kuduhaza. Ubwoko bw'Imana ndagira ngo mbabwire ngo iki gihe dufite ntitugipfishe ubusa, ahubwo twongere gukomera ku Mana. Rero hari ibintu tugomba gukora n'ibyo tutagomba gukora. Imana itugirire neza. Umuntu wamenye Imana iyo arimo ayishakisha hari ibintu atagomba gukora. Ntabwo gushakisha Imana ari ukwambara ubusa. Ntabwo gushakisha Imana kuba tuvuge ku babyeyi, ntabwo ari ugufata imisatsi ngo uyinyereze, ntabwo ari ugufata inzara ngo utereho izindi, ntabwo, Imana itugire neza, ntabwo ari ukuraza umugabo ku nkeke kugira ngo akujyane ku mucanga, ntabwo turacyavuga ku babyeyi, ntabwo ari ukuvuga ngo runaka yambaye ibitenge byiza nanjye nibyo ngomba kwambara, wibagiwe uko mu mufuka wawe bihagaze. Imana itugire neza. Ntabwo gushaka Imana ari ukurema amahane mu rugo. Imana itugire neza. Abagabo nabo ntabwo gushaka Imana ari ukureba umukozi ufite mu rugo ngo umwifuze wumve waryamana nawe, wasambana nawe. Ntabwo gushaka Imana ari ukugera mu nzira aho ugeze wahura n'abakobwa uzi ko ufite umugore ngo wifuze gusambana nabo. Oya, ntabwo uko ariko gushakisha Imana. Kandi ntabwo gushakisha Imana ari ugukora icyaha ngo wicecekere witurize ngo ubwo byarangiye. Oya, gushakisha Imana ni ukumenya yuko niba wakoze ikosa ugomba kuryemera ugasaba Imana imbabazi ikakubabarira, ukongera ukagirana nayo. Navuga ko ari nka connection cyase itumanaho hagati yawe n'Imana. Rero kugira ngo urigire ni uko niba wakoze n'icyaha wongera ugasaba imbabazi. Buriya gusaba imbabazi nibyo duhora dukirizwamo. Ibyo rero bidusaba gushakisha iki? Imana. Iyo umuntu rero yahagaritse gushakisha Imana, icyo gihe biba byamurangiriye. Ubwoko bw'Imana, Yesaya yarahanuye aravuga ngo mushakishe uwiteka bigishoboka yuko agira gute? Abonwa. Mu mwambaza akiri bugufi. Ese Imana nimara gufunga nibwo wowe uzajya gukomanga? Oya, ahubwo iki nicyo gihe. Mwibuke wa mugani w'abakobwa 10 Yesu yaciriye abigishwa be, ababwira ati icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10, aho 5 bazaba ari abanyabwenge, abandi 5 ari abapfu. Imana itugire neza kandi Imana idusange. Bari aba bapfu rero baje gukomanga, umukwe yagize gute? Yamaze gukinga, yamaze kwegekaho. Rero iyo bamenye ubwenge, iyo barashakishije Imana kare, ntabwo bajya gukomanga nyuma. Natwe rero iki gihe dufite, bari barahawe igihe cyo kwitegura, cyo gushaka ibyo kujya kumurikira umukwe, cyo kwitegura ubukwe. Ariko bo nyuma ibyababayeho murabizi, ntabwo biteguye, ahubwo bakoraga amakosa ntibamenye yuko bakoze amakosa ngo bihane basabe imbabazi. Ariko twebwe tugira ubuntu bwo kumenya yuko igihe turimo ari igihe cyo kugira gute? Cyo gushaka Imana.
Imana itugire neza. Bahawe igihe ndetse cy'umurengera, barabwirwa ngo Uwiteka ari bugufi, barabwirwa ngo umwami ari bugufi. Ni igihe cyo kumwambaza, ni igihe cyo gushaka amavuta. Imana itugire neza. Ariko bo ntibumva ibyo babwirwa. Banabyumvise bumva ko nta kintu bivuze. Imana ishimwe kandi Imana itugire neza. Haleluya. Rero ntabwo ibyo bintu bikwiriye, ntabwo ibyo bintu bidukwiriye. Bwoko bw'Imana, ntabwo ibyo bintu bidukwiriye kuzatungurwa n'ibihe. Oya, ahubwo iki ni cyo gihe. Nimba ubasha gusenga, senga. Niba ubasha guhamagara Imana, muvandimwe, nshuti yanjye, hamagara Imana, kuko igihe nikikugereraho ntabwo bizaba bigishobotse. Nabo rero igihe cy'ubukwe kimaze kugera, bari bazi ngo ubwo ngubwo ngo birakunze, ngo birashobotse, ngo nabo baragenda nk'abandi. Uko abandi bagenda ntabwo ari kuri bugende. Ndagira ngo nkubwiye ngo buri wese azabazwa ibye. Imana itugire neza. Twumvise ubutumwa bwinshi, haleluya, twarabwumvise ndetse buhagije. Twabwiwe n'abantu benshi, abahanuzi baratubwiye, abigisha baratubwiye, benshi, abapasiteri, abadiyakoni, abanyamasengero, twese twamaze kubwirwa. Imana ishimwe ko yatubwiye. Twarabwiwe mu byinshi, twarumvise. Ariko ikibabaje nuko igihe dusohoyemo ari icy'abantu barimo kugenda bava ku Mana. Ariko ntabwo bikwiriye. Urasanga umuntu wari ubirimo neza, umuntu w'umugabo ushima Imana, yarajyaga asenga akiyiriza ubusa akagira ubuhe, amaze kugira urugo, umugore amufite, amafaranga yayo, ati ntabwo najyaga nywa inzoga ariko iki gihe ngiye kuyinywa. Ukibaza, nibwo ageze igihe cyo kunywa iyo nzoga? Wibuka yuko umurimo wanyu muzahesha agaciro uwa mbere. Imana itugirire neza. Ntabwo ibibi twakoraga mbere Imana byo ibyitayeho, kuko yaravuze ngo umuntu wese uri muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ngo ibya kera byose biba bishize. Rero igihe dusohoyemo ni icyo gushakisha Imana. Izo nzoga urimo kujya kwiyahuza utajya kuzinywa, umenye ko wakabaye ko warazinyweye kera, ahubwo ukaba ugeze mu gihe cyo gushakisha Imana. Rero ntabwo ari cyo gihe ngo ubireke. Imana itugire neza. Ntabwo iki ari igihe cyo kugira ngo ube umudiyakoni unasambana, ntabwo ari cyo gihe. Oya, ntabwo ari cyo gihe cyo kugira ngo ube umubwirizabutumwa, numara kububwiriza ugende ujya gukora amarorerwa. Hoya, iki ni igihe cyo gushakisha Imana, ugakora ibintu ubirimo neza. Haleluya. Imana ishimwe. Kuko dukwiriye gushakisha Imana uko biri kose bigishoboka yuko ibonwa. Uracyabasha gukora amasengesho ukabishobora, nicyo gihe cyawe, yakore cyane. Imana ishimwe. Kuko kuba abantu barasenze kera, hari benshi tugubwa neza kubw'amasengesho twasenze mbere, ariko ntabwo bivuze ngo uyu munsi tureke gusenga. Oya, ni uguhozaho. Imana ishimwe. Rero igihe turimo, igihe dusohoyemo, ni icyo gushakisha Uwiteka. Abantu benshi barabiretse. Abantu ntabwo bitaye yuko iki ari igihe cyo gushakisha Uwiteka. Imana itugire neza. Ariko bwoko bw'Imana, ndagira ngo mbabwire, abantu batareba bo ntibitegereza ngo bamenye. Utareba bwo ntiyakumva. Ntabwo wabona yuko dusohoye mu bihe bikomeye, aho usanga kubwiriza ubutumwa bizajya bisaba umuntu wize amashuri, aho usanga kuyobora bisaba umuntu wize amashuri. Ubyize se Imana itaguhaye impano ugize ngo wabimaze iki? Wabikora se? Wabishobora? Ariko nyine nicyo gihe dusohoyemo. Ndagira ngo rero mbabwire ngo dusohoye mu gihe cyo gusenga, dusohoye mu gihe cyo gushakisha Imana bigishoboka yuko ibonwa. Imana itugire neza kandi Imana idusange. Rero bwoko bw'Imana, nshuti zanjye, dukorere Imana, tuyishakishe muri kino gihe turimo, muri iki gihe dusohoyemo. Babyeyi, imico mibi tuyireke. Imico imeze
n'iyi ibintu utamenya uko bimeze tuyireke dushakisha Imana. Yemwe rubyiruko, abasore kwambara arimo arafata ipantaro akayishyira munsi y'ikibuno ngo nibwo yaberewe. Imana ishimwe. Amapantaro sinakubwira ni ukuyambara twayafunze twayagize ngo amacupa. Ni ukwambara amapantaro yayakase yayagize imini. Amapantaro nasigaye abamo amamini. Ubwoko bw'Imana twapfuye ryari mu mutwe. Ndagira ngo mbabwire, Uwiteka ni iki nicyo gihe cyo kumushakisha bigishoboka yuko abonwa. Imana itugirire neza kandi Imana idusange bwoko bw'Imana. Ndagira ngo mbabwire, igihe dusohoyemo ni igihe cyo gushakisha Imana. Urabona udafite Imana wa musore we wabona umugore muzima, umugore utazakuraza ijoro. Iyo ubonye amadivorce atangwa buri munsi, ingo zisenyuka, utekereza ko wowe uri iki? Ukeka yuko udafite Imana urugo rwawe rwazakomera rute? Dukwiriye gushakisha Imana bigishoboka yuko ibonwa. Haleluya. Tukayambaza ikiri bugufi, ineza y'Imana ikiri muri twebwe, twambaza Imana. Haleluya. Yemwe mwabakobwa mwe, ninde wabwiye yuko Imana ishimwe kwambara ubumina ari byo biza kugenda wanitse amaguru yawe ku musozi ngo mundeke ngibi nibyo bimbereye? Ninde ukubeshya yuko uberewe nibyo? Umukobwa w'Imana aberewe nibyo bintu. Imana ishimwe. Dukwiriye gukomera, dukwiye gushakisha Imana. Ikintu cyose cyagufasha gushakisha Imana muri iki gihe ugomba kugikora. Imana ishimwe kandi Imana idufashe. Haleluya. Amen. Bwoko bw'Imana mukomere, dushakisha Imana bigishoboka yuko ibonwa, tuyambaze ikiri bugufi. Niko Yesaya yahanuye. Paulo yandikira Timoteyo aravuga ngo mu bihe by'imperuka hazaza ibihe birushya. Ntitwabisohoyemo, bimwe byaraje ibindi ntibyari byaza. Ariko rero bwoko bw'Imana dukwiriye gukomera. Imana ishimwe. Dukwiye gushakisha Imana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Dukwiye gushakisha Imana. Ntabwo Imana bayishakisha ubwibone. Oya, ubwibone se ni iki? Gushakisha Imana dukwiye kuyishakishanya umutima wacu wose. Imana ishimwe. Dusome ijambo ry'Imana. Geze ku murongo wa 7. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa reka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe. Agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Umuntu uzi yuko yacitse intege, yakoze amarorerwa, yakoze ibidakwiriye, ntabwo iki gihe ari cyo guhunga Imana. Oya, iki gihe ni cyo kuyegera ugasaba imbabazi kuko Imana irababarira, Imana ireza. Haleluya. Mugarukira Imana. Ntabwo iteka mwariciriweho. Oya, nimugaruke rero. Iteka ritaraza ngo ribacirweho, nimugaruke. Warakoze ibibi, waragiye mu busambanyi, warakoze ibidakwiriye, nawe uzi ko biteye isoni. Garukira Imana, irakubabarira. Uwiteka arakugirira ibambe, akubabarire pe. Niko Yesaya yanditse. Imana itugirire neza. Yari arimo ahanura. Iyi Bibiliya irimo ijambo ry'Imana, ni ijambo Imana ubwayo yo yahumetse. Rero niyo yavuze yuko dukwiriye kuyishakisha bigishoboka, kandi ivugira mu kanwa ka Yesaya kizatubabarira, izatweza. Umuntu wakoze ibibi yagarutse, Imana yamubabarira. Iyo utakibasha gufata ibihe byo gusenga, ubona umaze kurya warahaze, ugakomeza ukirira paka waribagiye gusenga, wahagaruka ukabwira Imana uti Imana nsubizamo bya bihe byanjye, najyaga ngira ibihe byiza, nsubizamo ibihe. Ese kurimo kurya ibyo wasengeye nibirangira none uzarya iki? Imana ishimwe. Dukwiriye gushakisha Imana bigishoboka yuko ibonwa. Imana itugirire neza kandi Imana itwambike imbaraga. Nuko ageze ku murongo wa 8 arandika aterega ibyo nibwira si byo mwibwira. Uwiteka ibyo yibwira ntabwo ari byo twibwira. Utifata ngo uheranwe n'agahinda uvuge ngo Imana yaranyibagiwe ngo ubwo birara. Oya, ntabwo birangiye. Garukira Imana. Hari abantu umuntu avugaho
twakavuzeho. Abantu iyo wumva uri hejuru umenya yuko ibyishyira hejuru bizacishwa bugufi. Uko ni ku bwami bw'Imana bumeze. Wikumva yuko uri hejuru y'amategeko, wikumva yuko uri hejuru y'iby'Imana isaba abantu. Oya, ahubwo ucyumvira ijambo ukwiriye guca bugufi. Haleluya. Ukagarukira Imana, ukibuka yuko niyo waba warakoze ibibi, uko ibyaha byaba bingana kose, Imana yakubabarira. Imana ishimwe kandi Imana itugire neza. Rero ibyo Imana yibwira cyangwa se ibyo twibwira twebwe si ibyo Imana yibwira. Kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Inzira zacu ntabwo ari zimwe n'iz'Uwiteka. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Iyi Mana irakomeye, ifite inzira nyinshi cyane. Rero ibyo yibwira ntabwo ari byo twe twibwira. Utifata rero ngo wibwire ibintu ugira ngo nibyo Imana yibwira. Oya, Imana ifite uko yibwira nuko igomba kukugirira. Irababarira kandi igira ibambe. Warakosheje, garuka, Imana irakubabarira. Imana ishimwe. Hano muri Zaburi 105 ku murongo wa 4 haravuga ati, nimushake Uwiteka n'imbaraga ze, mushake mu maso he iteka ryose. Iki ni igihe cyo gushakisha Uwiteka. Bwoko bw'Imana, ntabwo dukwiriye gufata ibihe biri hano hanze ngo abe ari byo bidushuka. Oya, nidushukwe n'iterambere tubona, nidushukwe n'ibyiza turimo tubona. Oya, dushakisha Uwiteka nk'uko twahamagawe. Imana idushaka mu buryo twahamagawemo. Wahamagawe n'Imana ubasha gusenga, none ubu barakubwira gusenga ukumva utabishaka. Bwoko bw'Imana, dushakishe Uwiteka bigishoboka yuko abonwa, kandi tumwambaze akiri bugufi. Dushakishe Imana n'imbaraga zayo, dushakishe mu maso hayo iteka ryose. Niko ijambo ry'Imana ririmo ritubwira. Abantu bafashe ibihe barabyeza, barabihindura, bumva yuko ari ibihe by'umunezero, ari ibihe by'umudendezo. Ariko ndagira ngo mbabwire, udashaka Uwiteka uwo nguwo we arasigaye. Imana itugire neza. Haleluya. Amen. Imana ishimwe ko Imana idukunda kandi Imana yacu iratuzirikana. Imana ishimwe ku bw'ijambo ryayo. Dukwiye gushaka Uwiteka mu bihe nk'ibi ngibi. Dukwiye gushaka Uwiteka mu bihe bikomeye no mu bihe byoroshye, tugashaka Imana. Haleluya. Yemwe rubyiruko, urubyiruko rwo rupfuye nabi, dupfuye nabi. Ubu ngubu imbuga nkoranyambaga niwo muti wacu. Ikibazo ufite niho ugitura. Numijwe n'abantu, narumvise ngo basigaye bafata AI cyangwa ChatGPT iri muri ma AI ngakayiganiriza, akayibaza uwo yasura, akayibaza. Mwapfuye nabi rubyiruko, mwapfuye nabi. Muri mu biki? Mwaretse mukamenya yuko Imana ari yitu. Ubu izi artificial intelligence nizo tugiye kugira Imana yacu, nizo tugiye guhindura ibyiza byacu. Bene data, nshuti z'umusaraba, dupfuye dute? Imana itugire neza kandi Imana itugarukeho, Imana idutindeho. Haleluya. Yemwe rubyiruko, ntabwo urubyiruko rwo rushaka no gusenga, rushaka ibintu byo kunezerwa. Ni hehe abahanzi bagiye Nyaruke ajyayo anezerwa agaruke? Ubwo ibihe bye ni ibyo ngibyo byo kubaho. Najya kuryama abaze ChatGPT ngo ndarota iki? Ubwo ni ubuzima. Bwoko bw'Imana, twapfuye gute? Mureke dusenge, dusabe Imana imbaraga. Iyo mubona iyi si irimo yihuta mu iterambere, mumenye yuko ari nako natwe tugomba kwihuta mu gusenga, tugashakisha Imana bigishoboka. Kuko bya bihe birushya byavuzwe na Pawulo yabwiye Timoteyo twabigezemo.
hanyuma Pawulo abwira Abefeso aravuga nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, ngo mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Imana itugire neza. Murumva iminsi turimo ntabwo ari myiza, rero nidushukwa n'ibyo tubona birarangiye, ariko nitwambaza Uwiteka bigishoboka, haleluya, tuzabona imbaraga. Nicyo gihe rero cyo gusenga, abanyamasengesho tugasenga, aba muri korali tukabikorana umutima ukunze, tukabikorana umwete, abigisha b'ijambo ry'Imana mukabikora mutarimo mwese koroka abantu, mutarimo mubeshya, uvuga ibintu bitakurimo, utazaba ikiraro. Imana ishimwe, ugatuma abandi bakwambukiraho, ariko wowe ukaguma aho ngaho, utazaba icyapa kirangira abantu inzira, wowe ugasigara aho ngaho aba warangiye inzira bagiye. Abahanuzi ninde wakubeshya yuko kubuhanura ijuru warigezemo? Urifata ugahanura warangiza ugasambana ugakora ibintu bidakwiye. Oya, ntabwo ari cyo gihe. Ibyo ngibyo niba waranabikoze, shakisha Imana, menya yuko niba uhanura ugomba guhanura ibintu bikurimo, ugomba guhanura ibintu ugahanura wumva koko uhamanya n'umutima wawe kukiranuka, uri kumwe n'Imana. Abantu Imana yahaye umwuka wayo, yavuze ngo icyakora umwuka nubamanukira muzamenya ukuri, muzaba abagabo kumpamya. Imana ishimwe. Imana itugire neza. Rero ubwoko bw'Imana dukwiriye gukomera ku Uwiteka, tugashakisha Imana muri iki gihe. Ntidushukwe n'amafaranga twinjiza, ntidushukwe n'inshuti tubona, ntushukwe no kubona ububari bufunguye ngo ujye kunywa, ntushukwe no kubona indaya zihari ngo ujye gusambana. Oya, iki nicyo gihe cyo gushakisha Imana. Agahuge k'ibihe akoko tube tukaretse. Imana itugire neza kandi Imana itugarukeho. Umuntu ni gute ubona umugore washatse ukavuga ngo ubu noneho ntabwo tugikwiranye? Mwakwiranye ryari? Ni ryari mudakwiriye gukwirana? Waramanitse ukuboko kwawe ukavuga ngo tuzabana kugeza umwe avuye mu mubiri cyangwa se Kristo aje kujyana itorero. None utangiye kuvuga ngo ntitukiberanye, ujye gushaka abakobwa hirya no hino. Ibyo ni ibiki mwabagabo mwe bije? Uyu mugore nawe akavuga ati umugabo wanjye nta kinkwiriye, ngiye gushaka undi. Twapfuye ryari? Imana itugire neza kandi Imana itugarukeho. Kuko bw'Imana dushakishe Imana. Kuba byo byonyine warasenze Uwiteka, iki nicyo gihe. Niba waracitse intege, niba byarakuranye, iki nicyo gihe cyo kugira ngo wongere ugaruke ku Uwiteka. Imana itugire neza kandi Imana idushyigikire. Kadusenge dusaba Imana imbaraga, ndetse n'abacitse intege dusaba Imana imbabazi. Turagushimiye Imana ishobora byose, urakoze kubanye natwe, urakoze kutweretse yuko iki ari cyo gihe cyo kugushakisha. Ni wamamare cyane. Nizeye ko ijambo ryawe Uwiteka hari icyo riri bukore mu mitima yacu, kandi ritwibutsa kongera kugukorera uko bikwiriye. Ni wamamare. Tugire neza, utwambika imbaraga, ugira neza bugacya bukira. Amen.